Intwaro. Dukoresha. Njye nemera yuko abakobwa bacu bashobora gutuma u Rwanda ruba igihangange muri Afurika, tugafata Afurika yose tudakoresheje intwaro. Dukoresheje abakobwa. Iyo politike yanjye nimushaka muyemere cyane. Yisobanure, kuko Reka nyisobanure, unabyumva akagira ngo ni bya bindi bya human trafficking byo Oya, gucuruza abantu. Ibi ni ibitekerezo byanjye. Nta n'uwanabinziza. Nemera yuko kuba u Rwanda rwarateje imbere abagore mu nzego zose, tukaba dufite umugisha wo kuba dufite ababyeyi beza, abakobwa b'u Rwanda bose mbita ababyeyi. Uyu munsi ndaza kubwiza ukuri yuko abakobwa bacu nta bariyeri ihari, bashobora gutsura umubano n'amahanga n'ibihugu bitandukanye. Mu buhe buryo? Harimo abantu birirwa batuka aba slay queen, ariko ngewe mbafata nk'abantu bafite agaciro gakomeye mu bubanyi n'amahanga. Bagomba kwiga, bakaba bafite ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru, bakigirira icyizere. Bakigirira icyizere. Aho basohoka rero banetworkinga n'abakomeye. Banywa ibihenze. Kuko urumva abantu banetworkinga nabo ni abantu bashobora kugira icyemezo mu bihe bizaza mu bihugu byabo. N'abana uzabona ni abana b'abaminisitiri, ni abajenero, ni abacuruzi bakomeye. Ubwo se urabona u Rwanda tutarimo kurwagura? Bariya bantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi bazaba abasempatiza b'u Hari uwo Rwanda. nzi. Uretse gato, noneho byaba byiza kurushaho nibababyaremo abana, icyo gihugu tugifate. Tugire abayobozi b'Abanyarwanda mu bindi bihugu. S'il vous plaît. Igihe n'ikigihe barenga urwo rwego rwo kuryoshya, banabyare, tuhashinga imizi. Itegeko ry'u Rwanda riri clair. Ritwemerera kugira ubwenegihugu bubiri. Umwana uvuka ku Munyarwanda, Umwana uwo nguwo aba ari uvuka ku Umunyarwanda. Munyarwanda, aba ari Umunyarwanda. Utekereza rero Nigeria ubutaha wenda iyobowe ufite visi perezida w'Umunyarwanda. Uvuka ku Munyarwanda. Icyo kintu muracyumva? Kuba dufite ababyeyi beza, abakobwa b'u Rwanda bose mbita ababyeyi. Uyu munsi ndaza kubwiza ukuri yuko abakobwa bacu nta bariyeri ihari, bashobora gutsura umubano n'amahanga n'ibihugu bitandukanye. Mu buhe buryo? Harimo abantu birirwa batuka aba slay queen, ariko ngewe mbafata nk'abantu bafite agaciro gakomeye mu bubanyi n'amahanga. Bagomba kwiga, bakaba bafite ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru, bakigirira icyizere. Bakigirira icyizere. Aho basohoka rero banetworkinga n'abakomeye. Banywa ibihenze. Kuko urumva abantu banetworkinga nabo ni abantu bashobora kugira icyemezo mu bihe bizaza mu bihugu byabo. N'abana uzabona ni abana Biriya bihugu byose by'amajyepfo, Zambia, Mozambique, Zimbabwe na Malawi, byahanzwe n'Abasinga bafite igisekuruza hano muri Rutsiro. Lesoto, Eswatini na Afurika y'Epfo ni iby'Abanyiginya bo mu Ariko Rwanda. noneho ukagenda aya mateka y'uyu mugabo rero. Reka mubwire. Uko niko kuri. Ariko Angeli, ko noneho Afurika yose y'Amajyepfo yagaburiwe n'u Rwanda totalement. Bariya abaturage bose bahatuye bavuye inaha mu Rwanda. Noneho reka nkubwize ukuri. Uzagenda ukoze amateka, ugakurikirana bariya bantu z'aba ba Philippe Nyusi, ukabaza abitwa abantu buriya. N'aba ni Abanyarwanda se? Reka noneho. Bariya ni Abasinga ba hano muri Rutsiro.